tugiye muri RDC. RDC ibintu birimo biracika, bimwe bikomeye cyane. Sake ingabo zaba ingabo za FRDC zimereye nabi ingabo za M23 zigerageza gushaka kwinjira muri sake yose, barimo barabarasa umusubiro. Narababwiye nti jewe kutanga amakuru y'igihuha ngo ari uwo ndi kubembereza ngo sinze kuvuga ibye, ibi ngibi ntabwo bimbaho. Ngomba kubabwira amakuru nyakuri, amakuru nyamakuru. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV. Ni very frank nkuko bisanzwe, ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Wewe mutaramu wamaze kuhagera nguhaye ikaze, ngwino twibanire muri aya makuru. Niba uri mushyashya ukaba ari bwo bwa mbere wagera kuri iyi televiziyo yacu, nguhaye ikaze, ngwino twibanire muri aya makuru ndetse tukomezanye nayo kugeza tuyasoje. Ni atari ngaho niba ari ubwa mbere waba uhageze, ndifuza ko wagerageza gusharinga ayo makuru ndetse ukayageza kure no ku bashuti bawe, nabo bakamenya igicumbi cy'amakuru aho kibarizwa. Nta handi ni kuri Rwanda Paparazzi TV, televiziyo imwe rukumbi gusa kugezaho amakuru ndetse abayizewe nta makabya nkuru arimo, nta kinyoma. Ni hano mu rugo, nizere ko muba mwamaze kuhagera. Ndihuse cyane, reka nirukanke ninjire muri aya makuru. Tugiye muri RDC. RDC ibintu birimo biracika, bimwe bikomeye cyane. Sake ingabo zaba ingabo za FRDC zimereye nabi ingabo za M23 zigerageza gushaka kwinjira muri sake yose, barimo barabarasa umusubiro. Narababwiye nti jewe kutanga amakuru y'igihuha ngo ari uwo ndi kubembereza ngo sinze kuvuga ibye, ibi ngibi ntabwo bimbaho. Ngomba kubabwira amakuru nyakuri, amakuru nyamakuru. La population de Sake en débandade, vraiment, ils partent dans la Maguru, quand ils ont vu une arrivée. Et voilà, les jambes vont avancer, mon cher. Et voilà, ni à tard, mais tu n'as pas ta vraie version, mais on a semé, pour les louvons, on a fait qui. On a fait tout ça, et puis on a dit, on va repousser, mais Sake, on a vu vider, puis on est dans la Maguru. Ni à tard, on est vidéo, groupe, puis tu viens arriver, KO. Vitu vinaharibika kabisa, ni matata, mwone, mie peke mwone. Ni matata. Sake ande bandaje. Yukuri ukanyemera cyangwa ukabireka, kugeza ubu ngubu murabizi tumaze iminsi tugenda tubona amakuru menshi yose, abantu baba bagenda bavuga bati byagenze gutya, M23 imereye nabi FDC ndetse na FDLR. Yego birashoboka yuko bashobora kuba barwana bakagira ibice bafata, ariko tujye twemeranya tuvugisha ukuri muri byose. Niba twahagaze kuvuga amakuru y'intambara ziri kubera muri Congo cyangwa n'ahandi muri Ukraine n'Uburusiya, tujye twihangana tuba abanyamwuga tuvugishe ukuri. Kugeza ubu rero imirwano iri muri Sake ni ukuri, ingabo za FRDC zimereye nabi iza M23. Akako nkubwiye, ndashaka wabyanga wabyemera, uko niko kuri. Ndetse kugeza ubu na M23 iri kwirwanaho, ariko kandi FRDC irimo irakoresha za kajugujugu, igakoresha neza modoka zikubita ibishashi by'imiriro. Ni ukuvuga ngo hari n'izindi modoka, ejo nabonye naberetse muri video, ndimo mbabwira ko ari izindi modoka zaje kunganira FRDC, nazo bamaze kugera ku rugamba. Ikintu kitarahagera ni amadrone mwabonye bagerageje gushakisha kugira ngo nayo bajye bayohereza ku rugamba. Rero kugeza ubu izo modoka z'intambara zaje zirimo nazo ziragakora, ndetse ikindi nuko hari amakuru avugwa yuko Sake ingabo za FRDC zirimo kugira ngo zirebe ukuntu zayigota, nyuma yuko babonye umusada w'abandi basirikare bavuye Irumbashi, nabo ngo baje gufatikanya n'ingabo za FRDC kugira ngo barebe ukuntu bakwirukana aba M23 bakomeje kugenda bigarurira ibice bitandukanye bya hano mu Burasirazuba, Rucuru ndetse n'ahandi. Ariko kandi ibingibi makuru aturuka muri M23
M23 bo bavuga ko ari bo bamereye nabi FARDC ndetse bo mu itangazo ryabo batangaje bavugaga yuko ahubwo bashaka kugira ngo barebe ukuntu bafata sake yose noneho nguba ariko ngo baza gukomererwa n'ibisasu bikomeza kunagwa cyane cyane aho abaturage batuye kugira ngo babashe kubageraho ndetse ngo muri abo baturage bivugwa yuko hari n'abaturage babiri bapfiriye muri iyi mirwano ariko kandi ngo bakaba bakubiswe n'ibisasu bya FARDC aribyo byabashije kubica muri sake naho ubundi sake ho umuriro huracyaka hataza kugira ukubeshya ngo cyangwa ngo ingabo za FARDC ngo zaba zahunze muri uyu mujyi wa sake bimwe twagiye tubibona ku mbuga nkoranyambaga barimo babivuga ariko amakuru atari hivumbi nayo navuga yuko kugeza ubu bose barimo baraharwanira kandi ntanurabona kuvuga ngo yashyiguye mugenzi we ku buryo yaba yamwirukanye sake ikaba yamaze yenda nko kugwa mu maboko ya FARDC cyangwa se M23 kugeza ubu ngubu bose barimo bararasana harimo abashaka kugira ngo basigarane sake kugeza ubu ngubu urashyigura mugenzi we FARDC ivuga ko byanze bikunze iza kuvariya imaze gufata sake yirukanyemo M23 nayo igakubita agatoki ku kandi ivuga itaba abaginga ntabwo dushobora kubasigira sake kuko harimo abaturage bacu bahita banabica kandi koko ni kenshi M23 yakomeje kugenda itabariza aba baturage batuye muri bino bice za Masisi ndetse na Sake ni henshi na za Rucuru bagenda babatabariza bavuga yuko FARDC ndetse na M23 barimo kugikomeza babakorera ubwicanyi bumwe burenze ukwemera ndetse M23 yo ivuga yuko irwana kugira ngo ikingire aba baturage babo bakomeje kugenda bicwa urusorongo iyo bafashe na FARDC byanze bikunze ngo ntabwo basigara ari amahoro ngo basigara babishe cyangwa se bakabica urubozo mu bundi buryo ngayo nguko rero sake kugeza ubu urusasu n'uburura cyadwinga ntutekereze yuko amasasu yahagaze mirwano ni yose reka tugaruke mu kanya uwiteka akomeza guhezagire neho ubu ngubu tugiye kwigaragambya dukubita ukwezi kose mpaka rwose n'ibintu bijya n'ibintu by'abandi bakozi bari mu kazi bari gukora nabo tubabuze amutekano baze dufatikanye kuko iyi ni inshuro igiri ya kane aba bagabo bo mu Bubiligi ndetse n'abakobwa bose n'abana bajya mu mihanda bagatangira kwigaragambya kubera ikibazo by'ibibazo by'ibiciro bihanitse cyane aho badatinya kuza bagatangira gutanga ingero ku bindi bihugu bavuga yuko byo ko byagabanyije ibiciro bagafasha abaturage babo bati Bubiligi bwo buburiki umuhanda wa Brussels wose wari wabaye umutuku kubera amadarapo n'imyenda yindi n'iyindi myenda itandukanye wabonaga abantu benshi ubona batishimye ndetse bagaragaza akababaro karenze ukwemera kubera ibiciro abakozi ba leta basanzwe bakora hano mu Bubiligi bo rwose barahiye kutazasubira mu kazi mpaka ngo leta igerageje ikabazamurira imishahara yabo tugiye tubona ibihugu byinshi byo mu Burayi byinshi bikomeza kugenda bigigaragambya ejo bundi naberekaga inkuru iri kubereka abaganga bo mu Bwongereza nabo rwose bari gusakuza bavuga yuko barambiwe ubuzima bubi kandi ari bo baganga ndetse bita no kubarwayi ndabyibuka mu nkuru nabahaye hari harimo aho ministre w'ubuzima yavuyeyo akaza kubasaba ati nimuve muri bino bintu byo kwigaragambya mujye gutabara abarwaye abaganga barabyanze baravuga bati ntabwo dushobora kujyayo kubera ko nta gaciro mwigeze muha ibyo twabasabye n'ubusabe bwacu bwo kugira ngo mutwongere ku mushahara ndetse ibindi bintu byose byigweho ariko mwatwongereye umushahara kubera ko amafaranga muduha ni make cyane adashobora kuba yadukemurira ibibazo by'imiryango yacu natwe ubwacu ntabwo ari mu Bubiligi gusa iyi myigaragambyo imaze kuboneka ku migabane myinshi yo mu Burayi ibi ngibi bateguye kujya gufatira imvumbo cyangwa gufatira ibihano igihugu cy'u Burusiya abazungu hano bari basi neza yuko nibafatira ibihano simusiga igihugu cy'u Burusiya byanze bikunze kizava muri Ukraine kirukanka kikabasha kwisubiraho ariko umugabo witwa Putin bigaragara ko
yari yaramaze gutegurira abaturage be ubuzima bashobora kubamo. Ndashaka kukubwira yenda reka ngo urugero, niba igihugu urimo ikiro cy'isukari uyu munsi ukigura amafaranga yenda yo amafaranga 700 mu Burusiya bo ntabwo kigeze kizamuka cyane, kiri ku mafaranga 400 cyangwa 3.5. Ugurwa n'urugero rumwe ngo uhaye, niba washoboraga kuba wajya kugura umuceri cyangwa se ukajya kugura ibindi byo kurya, ariko mu bintu mbega mu bintu byose usanga bigenda bigurwa nk'amafaranga nk'igihumbi, mu Burusiya usanga ari nka 500. Ibi byose babishizeho kugira ngo bagerageze korohereza abaturage ejo cyangwa ejo bundi batazajya mu mihanda bakigumura, ugasanga abazungu bageze ku cyo bifuzaga yuko gishobora kuba, kugira ngo noneho abazungu babe batsinze icy'umutwe. Kugeza ubu ngubu rero ni wakubwira yuko abazungu ariyo gahunda bari bafite yabatabeshye, ariko kandi nubwo byagenda gute ntabwo byigeze bigira ikintu na kimwe, ntabwo byigeze bigira ikintu na kimwe byahinduye ku gihugu cy'Uburusi. Niyo mpamvu bo nta n'ikintu biba bibabwiye uretse gusa imyigaragambyo yabaye mu Burusiya mu minsi ishize, n'abayigiyemo bagakubitwa izakabwana abwo bavugaga yuko bakeneye abasirikare 300,000, ariko nta bigaragambya yuko ibiciro biri hejuru cyangwa ubuzima bukomeje kubabera bubi, ahubwo biratambuka bikajya mu bindi bihugu by'Uburayi, niho hava abaturage ukabona barifashe rwose bagiye mu muhanda batangiye kwigaragambya. Rero nibyo ngibyo muri bimwe bikomeje kugariza cyane cyane ibihugu byo mu Burayi kubera izo mpamvu gusa, ugasanga benshi ariho bahagurukira bagaragaza yuko ibiciro byose byaba iby'ibiribwa ndetse n'iby'amatransporo n'ibindi byose byo bakora mu buzima bakenera mu buzima busanzwe, ugasanga birahanitse cyane, bigatuma aba bazungu bose biyemeza kujya mu mihanda kujya kwigaragambya. Kugeza ubu rero ububiligi nk'abategetsi b'Ububiligi nta kintu baravayo ngo bavuge, nyuma y'uko bangaba bakomeje kwigaragambya bavuga yuko batazava mu mihanda. Abakozi ba leta nabo bakaniye bavuga yuko batazasubira mu kazi nguretse leta igize ikintu ishobora gufasha kuri bino bintu bakomeza gukomentingaho, ndetse n'ibyo bavuga bibabangamiye ngo ariko nibamara kubihinduramo bazasubira mu kazi bisanzwe. Ni iyo myigaragambyo rero ndiho ndakubwira yo mu gihugu kiri mu cyo mu Bubiligi, aho ubona ko yamaze no gufata indi ntera. Kugeza ubu ngubu ubireba yenda ari nk'umunyamahanga arahita agira ubwoba akavuga ati ariko ibintu biri kubera muri kino gihugu ko tubona ari agahomamunwa bizarangira ryari? Ngayo nguko, reka twihute cyane dusimbukire mu yandi makuru. Amakuru tuba dufite nayo nka page z'ibitabo turaza kugerageza turebe ukuntu tubazanira n'andi muba mutabashije kumenya, ariko nimureke muduha akanya gato tubanze turuhuke iminota nk'ibiri tugaruke nanone tuhashumike, uwiteka akomeze aguhezagere.